Imana ishime ku uyu mugoroba mwiza Imana yongeye kuduha kutwongera kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Imana ishime ku abakozi b'Imana dushoboye kubonana n'abaririmbyi. Ubwo bufatanye, ubwo bumwe nibwo bukenewe, kandi si ubwo abantu bazabiha. Iyo babugerageje hari igihe budakunda, ariko iyo abantu bafashijwe n'umwuka wera birakunda. Turashimira rero kubwa mwebwe mwese mwashoboye kuza gutarama. Imana ibaheze umugisha. Turashimira kandi ikaze baduhaye, kuba baduha ikaze niko natwe tubashimira. Hanyuma tudatinze reka dukomeze n'ijambo ry'Imana. Aho twasigiriye mu gatondo, hari umwigisha uhagaze wigisha kuri radiyo, yaje gusubirayo akava ngo neno linaendelea, ngo ijambo rirakomeje. Rero ijambo rirakomeje. Mu gitondo twarimo turaganira hejuru y'impano y'umwuka twahawe, tuvuga igituma Imana yayiduhaye. Ko undaguhaye imodoka, kandi turabizi twese ko imodoka si yo kuba mu gipangu, niyo kugenderamo. Wamara ukayiparika ntuyikoreshe, iri kuyiguha yanababara abonye n'uburyo yayikwaka. Uko abayihaye umuntu utayikeneye, reka mvuge gutyo. Turashimira abaririmbyi bacu. Salomo yaravuze ngo ntakiriho kitabayeho. Uko ibi nibisha kuri mwe, byo nababwiyega ngo umwuka azatwibutsa ibyabaye. Natambye kuva muri 84 84 85 86 byari bibi. Niba uha wumva ngo ibintu ngo ukomvuze ngo byari bibi, hariho bamwe bari bataravuka. 85 87 88 niho nagurutse. Ndanezerwa nuko, ndavuga ngo kiba kibe. Tuze dukora ikintu tugikuremo umusaruro. Ibintu byinshi nagiye mbanza kubigaragaza, ariko mbigaragariza he? Kuririmba bizorangira. Ntimubona uko muzaruha? Sigaye ngira ngo ndatamba, natamba, nataha, kikaba ikibazo. Niba hari umuntu watambye, abantu bakaza kumureba, bakaza ngo tuze kureba nanjye nababayemo mu bantu bageze baza ngo bariko baratamba. Twageze dutambira mu ivu, ahantu hari ivu gutya, njyewe ngatamba ntiyagire ni n'akantu n'akamuga, nta vumbi. Sinageze ndambana n'abandi bantu, kababwira ngo ngiye gutamba hano nta vumbi ritumuka, abantu ndi bahangayika, ibintu byo gukubita amaguru hasi, sinotambana na bene abo bantu. Kuriya umuntu atambije ivumbi rikaza, biba bisa naho bigiye kugenda nabi. Musome ijambo ryongereza rihagarara. Naho kuririmba uko imyaka yayigenda, niko imbaraga z'umubiri zigenda zirangira, zigenda zigabanuka, kandi imbaraga z'umubiri zikorana n'imbaraga z'umwuka wera. Icyo nicyo nabifuriza. Reka rero dusome ariko uyu mugoroba ye. Ibyakozwe n'intumwa ni ibice 8:39-40 tabiriho bitabayeho. Bavuye mu mazi, umwuka w'Imana ajana Filipo inkone, tiyasubira kumubona, nuko ikomeza kugenda inezerewe.
ariko Filipo abonekera muri Azoto ariko ni gitano bavuye mu mazi umwuka w'Imana mu isezerano rya kera ndega twabivuze mu gitondo tibavugaga ngo umwuka wera kuko ayo makuru ntibari bayazi umwuka wera bawitaga ngo ni umwuka w'Imana ijambo ry'umwuka wera ryaje kuza mu isezerano rishya none ngo avuye mu mazi amaze kubatizwa iriya ngone ngo umwuka w'Imana ajana Filipo inkone tiyasubira kuboneka nuko akomeza kugenda anezerewe uwagiye anezerewe n'uyu wari wabatijwe noneho tiyasubira kubona Filipo Filipo ngo ari araguruka ngo umwuka aramujana ni ngo kuvuga ngo umwuka mukuri hano Kayonza ni Rwamagana izo sinkurusha ni ibintu byabaye mu gitondo twavuganye ku mwuka wera Imana yamuduhaye kubwa impamvu eshatu impamvu ya mbere mwuka wera azaza gukora muri twe mu gitondo twavuze ngo ni umwigisha w'ikirenga n'umuprofeseri uza amasomo yose si byo ngiye gusubira gutindaho ngira ngo nabivuze icya kabiri mwuka wera n'umuyobozi nahangiye guhera rero umwuka wera sumwigisha gusa ngo atwigishe amasomo yose dufite abantu bazabita ngo n'abaprofeseri abandi sinzi uko sinzi ikindi kizina mwushiraho kigihangange ariko icyo gihangange ndicyo kumanya amasomo yose ngo kiyigishe ye umwuka wera ni umwigisha uza wigisha siyansi akigisha tekinoloji akigisha biyoloji akigisha umwuka reka ngaruke kandi kamwe ntavuze mu gitondo noneho kubera yuko umwuka wera agira ubwenge muri kembabazi mwebwe musamwibaza umuntu wakoze indege bwa mbere akayikora tawa harebeye tawa mwigisha muzamwe ngo byavuye he Imana iri mu muntu bibiliya ivuga ngo yaturemye mu shusho yayo dusa nayo ariko ikintu gikomeye yakoze ngo iduhumekera umwuka iduhumekera mu mwuka uwo mwuka rero ayi abisewe cyo banzanira ngo mbabwire amakuru ibi byose muri mukubona bakavanga umuntu yavumbuye nta yavumbuye iki yo bikurahe bivuye muri sese bivuye muri nyina bivuye muri sekuru bivuye ubujiji kubera kutamenya imbaraga z'umwuka w'Imana ku mwuka w'Imana agira ubwenge ashobora guha umuntu kuvumbura ibintu atarigishwa tuzaturirimba ibintu tudakora umwuka wera twamuherewe iki kugira ngo atuyobore umwuka wera ni umuyobozi ndaza kubereka ibintu nka bitatu cyangwa bine biza bigaragaza umuyobozi ako mwebwe iyo mureke tubazanye nkakurya nkabigize ubona ukora wewe bigize ubona ukora kurya iyo wicaye ugatekereza uzubona harimo ukuboko k'umwuka wera ko ari wo wakuyoboye si tuvugana ibintu tureke guteraza haleluya tureke kuja mu bwenge n'ibindi nka kurya uzubona ukora kurya ni umwuka uba wakuyoboye none tukariri abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana twagaze tukaririmba kera abayoborwa n'umwuka namwe murabyemera cyangwa twabaye nk'irya nyoni baza bavuga ngo ni gasuku
izivuga ibintu bigasubira igasubiramo ariko bana urya ngo uyari ngo afite abasoda ndatera haleluya iyo senze kumva umutima urambwi kandi umutima nama ni wo muka w'Imana umuki yambwiye ngo ikindi wogikora haba nubwo isi n'ijuru n'abantu bose bogikora sinogikora haba nubwo bavuga ngo bakavuga ngo nasigaye inyuma bakavuga ngo ntawuza amashure ye bakavuga bagasobanura bakavuga sinogikora akurajiza kwibuka ugace kuko ari imfashanyigisho igihe kimwe mvuze ngo baze kugacira kubera ko nakavuze ahandi mwavuga ngo ame ni twebwe imana ndisi igaragara ndisi iboneka yazanye umwuka wayo ubushira muri twe sema ame none ngo imari duha nuko ni kuzumera umwuka yakugezemo ibyo uza wigira n'utwo twose uza wikora n'uko wihindura n'uko nta mwuka uraza iyo yaje n'umuyobozi aza kubwira ngo iki singishaka n'umuyobozi w'ikirenga utazavuguruzwa nta nama ntawe baza baje inama azavuga ngo iki mu bugingo iki singishaka kikavaho ibyo byose muza muntu atwirwa tubabwira twayagura tukavuga timwumve hari umuyobozi ubarimo yoza mwakwigira gutyo ndatera hano ya mukandi kanya Yohana 16 n'umurongo wa 13 kazi ya roho ibarikiwe kazi ya roho daima mimi nabarikiwe wewe wabarikiwe sote twabariki na Bwana mimi nabarikiwa wewe wabarikiwa twabarikiwa na Bwana ngawe soma ya nshuti yanjiri soma 16 Yohana na 13 kunda mikrofone boguha ta mikrofone wa nujejwe ibyuma bacu nguwo araha inyuma kadusome Yohana 16:13 tumva nawe abantu bataza bareba za bibiliya n'amatelefone ntibayarebemo ndi ukibaza ngo se baje mu maki hano tege nkeya gusa zonyine ariko mana we abantu uzobagezayo ngawe soma uwo mwuka w'ukuri naza uwo muyobozi w'ukuri naza haleluya azabayobora mu kuri kose haleluya rayile baragana azabayobora mu kuri kose sema amen abashumba boyobora ukutariko ariko umukiri yaje azayobora mu kuri kose yes ese turi kumwe dufite ibyo turi mu guti muracyabona tubatenga mwebise kubona tubahagarika ngaho reka tuzobakoreho muraryamye ga ngo ni sawa ngo amashure ngo ntibakazaga kubita abana kwa muntu umuntu aragiye arikoze no kwa direkiteri ngo ntukazungorera ku mwana ngo nanje njenyine sinza mukubita aho uko warabitunganije nawe nduzi umukubita kandi akamagenda hayafureka ngo bamukubite uyu mwana
nizo zatureze uko wabona dutyaye gutya n'inkoni zonyine neza nizo zadupashije tuba bo turi bo inkoni yes inkoni apana ibintu by'imikino yego koni zani bukadirayiteri gihe kimwe twagaze ducerewa twamara twagenda twoga mu kibuga ukazana imyenda ibiri wacereshwa ukaza witeguye imyenda ibiri twa tugenda twikwega gutya ukava ko hariya ku igori rimwe ry'ikibuga ukagera kurindi mwe mujana amasupresse gusa mugenda mukandagira abasha umwe anze mwitonde yo umuyobozi adakubitana umuyobozi bibiliya siko mwisi erega biriya mwisi bakora baza bakoporora ibyo mu ijuru biriya n'iby'ubuyobozi bwo mu ijuru kuko ubuyobozi bwo mu ijuru nibwo bwabanje l'administration yose izinzego zose muza muzibona nizo mu ijuru kuko mu ijuru hariho amamarayika hariho amaserafi hariho amakerubi hariho ibizima bine hariho abakuru 24 hariho ba Mikayeli hariho ba Gaburiyeli hariho ibizima bimwe abamarayika ngo bagira amaso impande zose bena yego iyo bigiye kugenda ntibizabirinda ngo birebe gutyo bizabyama bigenda gutyo kuko hari amaso kandi ibyo byose sema amen bigira briefing byahawe kiri umuntu wose ibizima ngo Hallelujah. Sima ndi bizabira iladministration ubuyobozi bwose buva mu ijuru kandi niho mu ijuru niho baza bavuga nico gituma Yesu yabwiye abigishwa aravuga ngo muje gusenga ngo musenge ngo data watwese uri mu ijuru ngo ubwami bwawe buze ngo ibyo ushaka mu ijuru ngo abe ariko bano mwisi Hallelujah. Nico gituma mubona iyo umuyobozi yavuze ngo ibintu bigende gutya bakavuga ngo ni igitugu oya buri hano umuyobozi bwo mu ijuru Ngo mwijuru mwijuru kandi ahuze uvuga ngo wasubire mu gariko bavuga ngo yaye ngo ibindi twatubyumva twabyumva wewe nande yampa umuyobozi yavuze ngo ntiwabyumva uzobyumvira handi hantu utabyumva Hallelujah. Sema hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uamuka naza azabayobora mukuri. Iyo yaje aza guhindura abandi bahabareba iriya akakubwira ngo cyangaha. Sema amen. Ukahaca. Abandi bareba hejuru akakubwira tureba hari ukahareba. Yego. Niwe kiongozi mwenye kweli. Amen. Twahawe ibintu bikomeye. Nkuka wera n'umwigisha w'ikirenga. Amen. Yamaze kutwigisha. Azaba ngumbiye kubayobora rero kubyo nabigishije. Yes. Sema amen. Amen. Nyaba mwisi bazaba twigisha tugatandukana nabo. Uko wanigishe matematike turacyari kumwe na physique. Ndaga ngo yarapfuye. Yo! Ari kwanigishije gucya bugufi no kumvira no kubaha. Numuka wera turacyari kumwe. Hallelujah. Sema hallelujah. Tuzotandukana nawe vuye muri isi. Iyisi mugitondo nani mugoroba ndi kumwe na Yesu ndi kumwe n'umuka wera sema amen iyo turyamye tuba turi kumwe nawe twabyuka tukabyukana nawe kiongozi amen ni wose w'ikirenga yes makimbirane yose namu yobose kane murabizi namwe mu gihugu cyose kigirwa niki n'umuyobozi uku Rwanda rwacu gituma mubona isi numwe gusa nuko banza tukarebe iyo hejuru wapfuye no hasi azamapfa kandi kikubwira umuyobozi azavuga ntazavuga gatatu ubundi umuyobozi azavuga rimwe avuze gusa ngo si wamutkomeze gutyo ubumenye kugiye kwiyogoshesha kabindi yacari akavuga ati se biriya bintu mbaye mbonariya ni ibiki bakamenya ko yavuze ngo biveho mwebwe ikintu nyine mudafite ni amatwi yo kumva ahubwo bavuze ngo biriya ni ibiki woza n'ibindi ukabishiraho niza ni ukige kimwe turabaririmbyi tukiri basore gine bene abangaba bintu binani nyine bagize
turagenda ngo turushike muri korari twaturirimba ku cumweru pastor aratubwira ngo twari batatu ngo nidutambuke turatambuka tuva mu bandi bakorari ngo amara aratubwira ngo turebane mu mitwe ku mitwe turarebana aratubaza ngo se nguko ni gute mwiyogoshesheje hari ukuntu twabaze twogosha kera bakava ngo ni bogi derrière nagiraga umusatsi mwinshi mwinshi ariko yamavu uko gatwari twari muri korari yamatubwira ngo nimusubire hariya mu ntebe wazabagende babogoshe neza ngo nimumara mugaruke musubire hari twobivuga ubu nyine twobivuga ibyo rero ngo nimucaro ngo nigiturage mwe mufite imitwe y'ikizungu iyanyu nta matwa yiriho samaso abiri n'amatwa abiri n'akanwa kamwe n'amazuru kubera ko twagiraga umwuka uturimo tuyobora tukabihindura bidatwaye ni segonde nimwe ahubwo ugasigara wicuza ukavuga ngo ese ibi nabikoze mushumba ntazi ko mushumba iyo nza kubimenya ko mushumba amera gute sinari kubikora ugasigara ubikora ariko ufite ikimwaro ariko twabitewe n'umwuka wera uturimo akavuga ngo anava amaje mwebwe mwebwe naje kubikabya ngo ntawuhamenya ngo ko ngo nimba barize ngo kuriya ngo yakuriye mu giturage ndi kiri uko murabona ari sho ndimo anone ngo kuriya ngo giturage chance kumuvamo basha mufite ibibazo mbaye mbabwiye dufite ubwenge bwa Yesu amen mushatse mwo kwemera tukabagira inama ejo bikazagenda neza ivyo twakoze ndi dusuzuguritse oya tugira ngo uko turasuzuguritse aho twocane mu bagabo bo duha ijambo ukungeza ahantu bompa ijambo nk'umugabo karivuga kandi nagiye numvira mushumba uko avuze nkavyumva twigeze kuvuza ifirimbi rimwe turavuza amafirimbi nari naraguze amafirimbi nk'umunani turayavuza amafirimbi turatamba pasteri yamuhaguruka amavuga ngo amafirimbi yose mumuyabike mwira bacu yeme nimubike jagoranye nageze nsoma bibiliya bikomeye ngo bucendagane ndamusanga ndamwamushumba ziriya firimbi ninje waziguze nasomye muri zaburi havuga ngo tuvugirize imana ngo amafirimbi izi firimbi nizihe nizo mwijuru nizindi zitari bene zingizi ko nahasomye nibiki amaze akankundira gusoma yamambwira ngo guzukurikiza ibyanditswe ngo genda muzivuze amen mwebwe murimo kwigana reka mbaye urugero aka kantu ndimo kugara kwaho iyo mubonye mwebwe abaririmbye iyo mubonye abantu bakoze akantu namwe muragakora kandi mutazi icyo mugakoreye mu gitondo hariya nari ko mbabwira nti twarahumiwe twebwe twabwirizaga nta ndangurura amajwi ariko abantu bakumva sinzi nari ko mbabwira nti sinzi n'ubusindumva sindamenya uburyo bageze bumva kubera yuko wageze ubona abantu bari buzura umwuka wera bakaza bahaguruka ariko ubu noneho rero imana itugirira neza ituzanira indangurura amajwi none muri mu kuririmba mwagera ngo azamureka kuziririmbisha nima muri mukubona igihe umuziki waryoshye ibintu bimeze neza mukama mukata kandi ahandi hose mbivuze gasiyano honyine nibaza isaba abantu babikubye si biblike ise ni ijambo ry'imana ese ni iki ko baradutoza turi mu mwuka twanezerewe mu munyenga ngo ngahe natwe tugira ubwiriza soye seriye muze muba ba seriye muze mureka tubafashe nitubakebura ntimuzamwumva ibyo tubabwiye ntimwumve kubera iki nta muyobozi uba arimo tawe bibiliya ivuga ngo
aho mberanje umuntu umwe gusa nigeze umuntu umwe kumbaza arambaza ngo se ngo kubereka inza mfungura ngo ipese bya Costine kubereka ngo inza mfungura tiba ndashaka ndamwana nanje nasanze abanyambaye igikoti inyuma Costine inyuma nasanze abandi baza barifungura nanje karifungura tinda kindi simbizi rwose nta nzambikora gutya ati ngo se wabiretse ese uzubona atari byiza ati hari muri 2018 kuva 2018 namye mbireka sinufungura igipesu cikoti pe kuvuga kugeza uyu munsi wa none sinufungura kubera iki yarambwiye nimba yarambwiye hariho abandi batanu batambwiye ariko bahoraga babigaye ndabireka hindwaye iki kubera iki umwuka ese ko muranumva ariko yego umwuka n'umuyobozi yego kandi azamenya na nundi hano ni wamagana musore yigeze kumwira nambaye costume arambaye ngo costume ngo nti meze neza gute se ati nyamara ndakubwira ariko ariho n'abandi barimo kuvuga ngo uri mu kuryambara muri kamera nabi ki ngo buce haje umushitsi ryari rishe haje umushitsi aratubwirije ngo aje gutahana yewe tufite ikoti hano uwori go pokeze iyo kandi awari wamubwiye ko ari mumezeho nabi ndari mukubita uwacu yagiye amerewe neza ko namuhaye ikoti ariko gana inagize bari bambwiye ko ritameze neza iwaje wagenda nezerewe kandi uwambwiye n'umuririmbyi ndubaha umwuka azambwira ngo iki kuki akivuze kuko atinyutse naho umwebwe umuntu akubwira ukabura arakaye ngo aranjejwe singujejwe none njejwe iki hano uri ninde muyobozi tubaze dukura umwuka wera ugaragara ninde sinjewe none nibyo ubwo ndakujejwe guma mu rugo erega niko byari bikwiye kumenya ubwo wumva ndakujejwe nyumbani kwako ugeze hano ndakujejwe kwiriye kuguha amabwiriza n'amategeko kakubwira ngo ibingibi sibyo kwigana gusa kwigana nibi utundu tumwe dupfuye gusa tuje gusa tuzahurirayo abagalati kuyavuga yose siko kuyamara kamvuge make abagalati ya 15 18 kanihute sema amen sema haleluya muracyari maso mwarambiwe kera nimushake mumenyere nubundi sinari ngiye kurangiza ubu nyine abagalatiya 5:18 ariko niba muyoborwa n'umwuka ntimuba mugitwarwa n'amategeko ndambi kuri ako kantu gusa niba muyoborwa n'umwuka mugomba kumvira umwuka kuba umunyarwanda si irangamuntu oya ako ni kamwe ariko ni ukugendera ku mategeko y'abanyarwanda kubera yuko iyo ukoze akantu k'agatende kamwe kadasobanukubaza ngo ariko ngo uri umunyarwanda mbawe urugero ntimuzi ko u rwanda ku isuku rwarufata ku nomero ya mbere hari umuntu woje ugenda yarya imineke yamara agenda biriya bishishwa mu muhanda umubonye ntiwabona ko mu mutwe hadapanze neza 25 kuri icyo gice nyine 5:25 niba tubeshweho n'umwuka tujye tuyoborwa n'umwuka haleluya n'umwuka ariwe utubeshejweho sema amen tujye tuyoborwe nawe n'ukuri niba tubeshejweho niba tuzi ko tubayeho ku mwuka nimureke tuyoborwe nawe eh
ndimo kubona abantu benshi sindabyumva baje ku bantu byabayeho b'abanyamakuru ngo bambaze ngo bancishe kuri interview ngo tuvugane nicyo mvuga iki ngo bambaze iby'amadini mumbaze iby'amadini ati muzoze kumva mbaye mbwiriza interview nje bakavuga ngo tuce ku kiganiro cyanditse muri bibiliya se umwe naramubwiye nti wewe nimushaka uzoze turi twembe mbwirize numara kubwiriza nimba ushaka kujana kuri chano yawe ujyaneho ariko ikintu cyo kumbaza ngo mbaze ngo none ngo amatorero ngo ni kare mugupfa ukabazwa n'umuntu so mudiakoni so muvuga butumwa si so musenzi si afite umutwaro afite uburemere ababajwe n'izo ntambara hari kimuraje ishinga wa Kristo wanahesabu myaka bali mwenendo wao haukamilike usipoteze bure uokovu wako chunguza moyo wako Bwana na uva nibiki bigaragaza ko umwuka wera n'umuyobozi w'ikirenga reka mvuge ibintu nka bitatu ikitwemeza ko umwuka wera ari umuyobozi w'ikirenga icyambere n'umuyobozi utubuza gukurikiza ibya kamere n'umuyobozi wikirenga kuko aza tubuza gukora ibya kamere iwe wenyine gusa nta wundi muntu mbabwire ari nje ari gitife ari neya ari ministre ari chef d'etat major ari colonel tiyo kubuza ibya kamere ngureke kubikora umwuka n'umuyobozi wikirenga kuko niwe uzubuza kamere gukora icyo ishaka gukora ndasoma niwe wenyine gusa umwuka wera niba uza wisa kamere y'uburakari wagira ngo uravuga umwuka we umuyobozi akabwira iyo kamere ngo ika tubone ko turi abangaba ariko twari abandi kamere kamere utaremera yuko umwuka wera aba umuyobozi muri wewe ntibikunda ntibyoshoboka nicyo gituma mubona ingo zisenyuka kubera yuko nta mwuka wera urimo umuyobozi ntawe urimo hanyuma abantu bakwiriye kutumvikana kamere umuntu ni umuntu twese twaremye mu shusho y'imana umuntu umwe wese afite uko atekereza n'uko yumva ibintu ntiwabwira umuntu ukuze wakutse amenyo ufite amenyo 32 ngo uramubwira gusa ngo namara kumva ngo ni madame wa wese mwavukiye hamwe mwakuriye hamwe mwarerewe hamwe tuwangije kaminuza ntayirangije ndetse afite nk'ayisumbuye imbere yawe numara ngo uramubwira ngo namara aceceke abana bazaceceke mwuka wera ataje umuyobozi ngo abitunganye wumva ngaho umwe ni ukureba iriya undi akareba iriya ndahembwira iyo nzu rero kandi ifaranga zirimo ntiwozibara guhuza ntako twebwe umuntu akinywera kayika ka mukaru mukama muryama saa tatu ukaza guca mutamumenya ko bwakeye
abandi nabo imodoka eshatu cyangwa esheshatu ziri hariya ifaranga kuri konte habana kayabo ndi koze simba ariko umwe akaza ararafure kundi ararafure kundi ararafure Mwuka wera we, sema amen. Amen. Mwuka wera muyobozi mwiza we. Muyobozi mwiza we. Muyobozi ushitekesha kabo. Mundi mundi yakubwira. Hallelujah. Sema amen. Hallelujah. Uri kuramo nari umugabo wikige umugore yombwira akakubwira ngo dora maso yuko ameze. Aho ngaho kera muri ndo bawatse. Ariko mwuka yari yavuza abako akakubwira ngo kuri arakubwira ngo maso yawe ni meza. Buryo mwuka zayobora. Maso yawe ni meza. Nyakare ariko yamakubwira mwuka kamagukatisha ngo arakubwira ngo maso yawe ni meza. Kwa mungu rati mersi. Ya kushimi ya madame. Mungu mwegeza tukuigisha. Yigeza kutukuigisha nyumba na ndoa. Akatugira ngu mgole ya gaza mutekera. Ngumusi ya tete ngu wakamu nibijo kujendi bimeza nese. Ngu wakamu ngu ya tora. Aya wawa. Ngu wakamu ya tariko. Ibijo kujia wabiteke ye. Mungu rati se bimeza kutu. Ati kufana tukwa abana. Iwa musu wa mberu tete bimeza kujia wabiteke. Ubungubu gaho uvuga nitwobivuga se kwari uguteka twese mwese apana twese mwebwe guteka guteka je mu gikoni basha ayikanda taba ukuyagira ngo abakobwa bari ke mumba bari kuvugira ijambo mwumvise ariko si bose mwebwe ejo gune nakavuze kandi kuva badatabara bayeho n'abasogokuru n'abasogokuruza nta muhungu nigeze numva yiyahura ngo umukobwa yamwanze aya akiyahura ngo ntarya ngo umukobwa yamwanze ntabwo nta mukobwa numvise ku isi wigeze yiyahura ngo umuhungu yamwanze ni mwene nyina kukwanga se ya harukuguru yajanye harukuboko yajanye tusigaye kurya niba ari ubwiza ari yagukundiye nti ari wabandi bagitegezwa utamuga yuda siza kumugaje ngo ya ngo yakwishe ukagenda kuri etage ukamwanuka ngo kutayoborwa n'umwuka we mana we dasa mu izina rya Yesu Kristo imbaraga z'Imana zimanuka abana bacu kamere y'uburakari iyo ni kamere y'uburakari kamere y'uburakari kandi mubwira ngo genda wiyahure kurara umuntu adasinziriye ngo umugore yamubwiye nabi si byo twemeza twaravuze ngo tuzihanganirane none hajemo gano kuvuga nabi mubwirutse se uwo mwuka wavuye he kandi ukagwasubiza neza no kuri gitanga kwa museka huko byagenze gute wabushoboye ukamuterera akaririmbo nibyo umwuka asare mu Yesu haleluya haleluya Asa mene kujya ayobora. Yego. Waza kuvuga naba akavuga atari ko nyabona. Nyabona nyabo. Uyu ganiwe mwashaka nyitonde. Yego. Mwuka wera. Amen. N'umuyobozi kubera ko. Reka dusome ijambo ry'Imana. Nasomye ndatangara. Abagalatiya ibice bitanu n'umurongo wa cumi na gatandatu iri jambo ryantangaje ndavuga nti yego muyoborwa n'umwuka mugire gute muyoborwa n'umwuka hanyuma kuko aribwo mutazakora ibyo kamere yari gusa yonyine nta doktora nta lisansi nta maitrise nta guhagarara ibigo bikomeye ayo mazina yo mwisi ntazakubuza gukurikiza ibya kamere sema haleluya amen ukwiye gusa umwuka wera
Hallelujah. Imana yaramuduhaye ngo abe umuyobozi kubereke niwe uzocecekesha ibya kamera. Kamera igatuza. Tuza. Dukore. Sinza kare mu bageze avango nyanja agira gute? Tuza nyanja. Irahaba. Muraize? Tuza. Tuza tuza. Wanyanja tuza. Kusa. Umwuka wenyine. Niba uzubwira uburakari tuza. Agahinda tuza. Gucika intege tuza. Bwihebe tuza. Amaganya tuza. Wonyine. Yego. Wamara uko kugira ngo ejo ni heza. Amen. Kandi umwuka aza kugira ngo ejo ni heza. Akaja muri serivisi yo gukora kugira ngo ejo hazabe heza. Hallelujah. Kera ndeka mbireke nangiye kuvuga kandi kamwe ka kamere ego kamere ni mbiyeni ise wari wageze ku murongo wa 17 oya eh hagere naho ni heza kuko kamere irarikira iby'umwuka ya kubera yuko kamere titonda ubuyobozi bw'umwuka ese ariko ahantu havuze neza kuko kamere tiziyoborwa n'umwuka oya irarikira iby'umwuka yanga irarikira iby'umwuka n'abayobozi babi n'abayobozi babi umunyakamere ndiyo kamera ngo ayoborwe n'umwuka ndiyo umuyobozi mwuka ndiyo mubera umuyobozi kubereke ngo ibyo azararikira ibyo kamera irarikira nibyo umwuka yanga ibyo umwuka yanga nibyo kamera igira gute yikunda ahandi yasobanutse ni umuyobozi utazubangikanywa n'uwundi ni ukuvuga ngo ibyo yanze aba yabyanze iyo utabyemeye aza kubwira ngo yoborwa n'uriye nse uzayoborwa n'abayobozi babiri ukunda iby'isi ukunde nibyo mu nzu y'imana tuzaba nka ya msisi yagenze ngo reka igende ngo itaha amakwa abiri urabona hari aho wogere uhaye ugenda gutya ukunda ibyaha nka utuko wagiye mu idirisha ngo akaza yumva bacuranze hano ko baravuga mu ndimi akaguma areba yamara agasubira akaza areba hanze naho ibindi byo hanze ati nahaga hanze naho ibiriho biraryoshe kwiyo tuba tuvuga abantu bamwe amatwi baza basa naho bayagize bayatishije abandi bantu uracyafite ya matwi y'umubiri apana y'umwuka ya matwi y'umubiri uracyayafite sawa akareha ibyaha agasubira akareha ibyaha areha ibyaha areha ibyaha ngo aruhe ibyaha kandi ibyo byamutwaye iyo atwarwa n'ibyaha aba yaraguye imbere kubera ko yatwawe n'ibyo hanze aba ariho agwa ese we waguye hehe n'imbere n'inyuma afite imbaraga ni nkaho urimo kubona haremereye cyane niwowe Zimbabwe ngo muvuge uri mukubona ariye haremereye naha cyangwa niri ibiri mu kugutwara cyane ni ibihe subiza umutima wawe mvuga abantu babiri banesheje kamera Yosefu ni umuntu uzuntera ubwoba mu isi y'abazima niwe muntu muri biriya hazahavugwa umugore w'umwami wamubwiye ngo basambane akanga c'était l'occasion cyari ngishima umugore w'umwami utegetse wungirije umwami akamubwira ngo bakora n'icyaha akanga ngo akamubwira bwa mbere akamubwira bwa kabiri ngo akamubwira bwa gatatu ngo arangize ati umushenzi ndi mukumubwira yamara akagira nkaho yavuze ati yansuzuguye Yosefu yaramubwiye atariko mada reka nkubwire ijambo rimwe databuja yampaye uburenganzira bw'ibintu byose ariko uwatambwiye ni wewe icyo ni kimwe icya kabiri kubera umwuka w'imana uri muri haleluya umwuka ungenga unyobora ntiwonemerera gukora ibyo umugore kati ubwo utabyumvise
ndakwereka uburyo bazafata ku mbaraga. Umuntu akakura ikoti akarisiga agahunga, nubona ibyaha bimwe byakugoye reka kuguma kuvuga ahunga. Amen. Hallelujah. Umuhungu ko arakubwira ngo aragukunda ngo n'umutima wiwe wose ngo kandi ngo mpangena ngo niwe nza ntekereza agutekereza se n'umusazi. Agatima karagiye kage kajanwe ni ikibandi cy'ikibandi. Hunga nuwe nabiranze hunga. Umuka nakubwira umuka yabwiye Yosefu aramubwira ati sha aho bigeze kizwa n'amaguru iruke. Sema haleluya nagira gutya umutima mana ngira mureba yose igikorwa ukozesha. Amen. Ngwajana umutima w'Imana ngujana nawe. Hallelujah. Wagare muri prison ababaye chef. Yes. Hallelujah. Ngwagare muri prison abatangiye kurota zanzuzi. Yes. Ngwagare muri prison atangiye impano umwuka wera atangiye gukora. Amen. Arotoreye abantu mumare ko barotorera arabwira ati mugendega muza muzanibuke bwa mugenda muterera gati muri yinyo Imana tese nzamburaho nje wewe ugira ngo nahanagwamagare kuzaguma ngiye gukora gatene. Amen. Banzurine nkwere Farao ntararote inzozi ngo amare kurota inzozi zikamuhumira. Wari wabona he nk'imirindi kandi nkanini ikamira ikamira inkando baragiye bakuza kuzana abantu bizi bya ibyinka niki hari aba veterinaire aho barabahamagaye bati ngaho nimwe nk'abasobanura inka izimirindi byagenze gutate ndabyo twize. Hallelujah. Tupi ndabyo inka inki zimirindi bagiye bazana kabari habonye n'amahundo y'amasaka manini n'amatungo yamiza bazanya abize iby'inani nabo agronomi barabazanya bati ibyo ngibyo ntibazana bati nibazana abafumu inyama hembe zari zinaniwe zikananswe ngungu. Yes. Ati ibyo katwebwe nkeretse ari ibyo kuguruka no gukubita ibiti hasi n'amahembe. Yeah. Hallelujah. Mama tinda bamerera nabe. Wa mukozi ngo abariho yibuka. Aravuga ati mwana nabonye umugabo muri prison. Yego. Uzurotore. Yego. Hallelujah. Sema amen. Hallelujah. Nuyoborwa n'umwuka wera habanu. Ese turumvikanye. Nubwo ikigeragezo nubwo intambara izakujana nubwo urwango ruzakujana. Nuka kujana iyo abantu batabona Imana kirahamwe. Gusumuka wawe n'umwuka w'Imana biba biri kumwe. Amen. Amen. Yosefu ndiye agiye kugira gutya akabona abashempe barashitse bashika nta makuru azi bati musoka hano Yosefu ariwe bati arahanga soka ngo agire gutya imodoka irahanga ntibaramushiramo. Bibiliya ndizi yavuga ariko ngaho Yosefu yavuze ati urupfu rwanje nari naragize iyo bandekera nahanga dapfuye ikirashitse bamamugira na gutya no muri salo ko muragira ngo salo yagiyemo yo kugira ngo aje kwa president muri ko mwabona ibenda kangaka kahano nane ngo aje muri salo imisatsi si ya misatsi nari ko mbabwira yabasazi niko bibiliya zivuga ico bamukoresha mbere niki kumwogosha n'isi yo bahereye kumwogosha none niba mwiza niba barayiretse. Bamujyana muri salo baramwogosha neza apana imisitari nta ukimenya umugabo nta ukimenya umugore nta ukimenya inyogosho y'umugabo nta ukimenya umutwe w'umugore n'uw'umugabo yose irasa kera ntiyasaga nta ukimenya umutwe w'umukinyi ngo umenye n'umutwe w'umuririmbyi nta ukimenya umutwe we w'abacuranzi b'imiziki yo mu isi. Amen. Mukawera. Amen. Nk'abantu b'Imana nuko nza mvuga ibintu mugashaka ntimubyumve neza hatagira uza kunumva nabi ariko nako gaciyemo nuko ese turi kumwe. Umwuka wera n'umuyobozi yigeze kubwira Daniyeli na Meshaki na Shadraki na Abedenego
firiti zahiye zatekewe ibwami barazicuca barazipanga barazipanga twebwe ndagira ngo ibiri mu guseruka byose gusa nukumira ibije gusa ngo hasohotse amashuma bisi akabaraje bagira ngo potaje ikabiraje nukugotomera bamara bakazana ibindi nuko gusa akazi kacu nukumira mwuka wera ngo umuyobozi ngo arasara ababwira ngo biriya biryo ntimubirye simbishaka ntimubirye ese ko turumvikana ntimubirye mubishobora mwabakristomo turi mu kugenda dutoragura nk'inka zo muci ariko ibintu ntimukubona nta kintu nta nenesi nimwe ntacyo turimo kwibazaho gusa bibiri iravuga muri Yesaya ngo kubera iki ngo tugure ibyo kurya bidahaza kuki mugura ibyo kurya bidahaza Yesu natinde naguma atinde nababwiye sinababwiye nti nabo bayo bazima usanga barapfuye baba kategoriki babwira umwami ngo wewe gusa ducunge urebe nyuma y'iminsi icumi uzotwitegereza ubikore mu ibanga nubona bidakunze uhindure sisiteme yawe bibiliya iravuga ngo bakaza barya ibishimbo n'isosi y'ibishimbo abandi bazana amafiti bazana mayoneze bazana na nani birya bindi nyine nimwe mubizi asuka bimwe by'umutuku nza mbona nibiki ari iki ketchup nyumva abantu bazi imirire ketchup niyo njumbi iyo zina nagiye mu ndege mbona bazanye utundu ngo nitwa ndikikura ntabyo ndya muhe bariya babishoboye mwese ndarya ikiti naje ndiye kandi twashitse twese dusa n'abakonjaguye utwo twose nta wari uzi iyo tuvuye mubaze guseruka ngo babitegereze wa mukozi aravuga ati ndahumiwe none wababaye wa mbere tunamwibuka na esiteri ubwo ni umuhungu nari muze esiteri umunsi baza kwiyerekana ngo bazagire barababwiye bati noga buriya gishansi zipfa none rero muze musaba imyenda mushaka n'amavuta mushaka nimumaraga nuviramwo gutyo ubitware ngo bagera kuri esiteri batese genaga nawe uje kureba taya muzohasoma esiteri muzamba ngo yapfuye gutungirwa intoki ubusa abantu bataza batega muzamba ngo umwami yapfuye kumutunga intoki muba muri ba bakobwa bose ibihugu ijana na makumyabiri buba butambuka imbere kamwe kakagenda gutya gasura gatambika gutya umwami ati toka n'ubundi sinari ko nshaka akagenda gutya ubundi nabwo bukaza bugenda gutya umwami akareba ati nta wo twari umeze gutya abareba bose mwayambiri nimuze mubona bariga bazavuga ngo nabakiharye ngo niki ngo aramisi bambara bakamubesha ngo niwe mwiza ngo gusumba abandi oya mwebwe mufite abana uriya nyirampinga bazabazana araruta abana bawe haho si hariya bazamuhendera ngo yabaye uwa mbere kwandese nimbare kwa se na nyina wamuzana ukazana mama wamara nanje tugahagarara twembi nawe bamara akabaza mama ate umwiza ninde yo tumba kuri sikurije yego ya nibyo sana haleluya yari yaramize umwuka wa Yesu Kristo yaramurimo umwana w'umukobwa sema amen haleluya yaramuyoboraga ngo atazamugenga ntusobe ikiranga ntukavuge ubwoko haleluya haleluya ntukavuge ubwoko wa mwana we barakeke karigwaho ararimira
solo perché te pelato. Ora io passo. Amen. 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 Uvuganye n'umugabo keru yajanye ngo ufite inshuti iyihe inshuti iyihe iyihe inshuti yawe ndeka gira akwereke abite hanze umara ijisho urisohore ngo nkwa kugira ngo ariko wewe ngo umuntu aza kubwira ngo amare kwabwira abandi aha wari kumubwira iriki n'umushumba se n'umushumba wawe umushumba ko ari wuzubika umuntu wese uje akambwira kabika yambwira nkabika ubuge kumwira n'umushumba wawe no mu mitwe sinzi ukuntu muza munatekereza mukananirwa kujya kubwira abashumba ngo ni marene mutara nawe utaragira nani umugabo imyaka itatu ngo ni marene azike yari yamenye umugabo icyo ari cyo mugenda mugatoragura ubwana ngo ni pare marene we utoraguye umuntu munganya imyaka nimbi mushakiye rimwe ngahembwira inama zakubwira nawe ko mbabwira nti umuntu uzabwira ibahati akambwira ngo mubere pare nyamara urwo rugo rwogenda neza honyine gusa na otorite yanjye mugabo noza seruka yarage nkamwanaize nibiki numvise hano uwo mugabo wokwikoroza n'umugabo nyabake amubwira ndi urikoroza ndazana abantu baragukubita nta bintu byo guhisha nje se notinya kujya kubwira ubuyobozi we ndi uwo bishobora nje nogenda nkabuzana hirya ntimukubitire hirya ntamenye icyamukubise mumupase yazaseruka agaseruka yagusekera uteze noneho byabaye gutata icyo cyeka ibintu byapanze neza madame rwose uyu munsi tugiye kugenda neza ntizosubira rwose umbabarire ibyabaye nawe ni inkoni yariye kwagira ngo ni umwuka wamufashe sema amen cya kabiri mwuka wera ni umuyobozi kubera iki atujana aho tudashaka umwuka wera ni umuyobozi aza atujana aho tudashaka waba werekeya akakubwira ngo hasimba ashaka ja ni ukuri wagira ngo uragenda gutya akakubwira toya sinshaka ibi yego soma byakozwe n'intumwa nimara mvuga icya gatatu cumi na gatandatu umurongo wa gatandatu dusoma ibyakozwe n'intumwa cumi na gatandatu umurongo wa gatandatu bukeye oye matayo bice bine n'umurongo wa mbere mumbabarira abandiko bandika matayo simvuze ngo atujana aho tudashaka matayo ibice bine n'umurongo wa mbere maze yesu ajyanwa n'umwuka mu butayu agira gute ajyanwa n'umwuka mu butayu bibaza ngo yesu yagiye mu butayu se abishaka niyo ushaka kujya mu butayu ntawe ariko kubera yuko tutazadukora icyo dushaka umwuka niwe uzi utuyobora akatujyana aho tudashaka yego nubwo iyo atujyanye aho tudashaka ariko abazi yuko abana natwe yego sema haleluya haleluya umuyobozi uzi utujyana aho tudashaka ariko tukagenda aho ashaka nubwo haba hagoye adashyika akabana yego sinzi ko mbasobanuye byumvikanye igikurikira muje kwandika mariko ibice cyenda n'umurongo wa gatanu n'uwa gatandatu mureka aho ahubwo ni ku ijambo rigira ka gatatu ni umuyobozi kuko atubuza gukora ibyo dushaka ni umuyobozi kubera iki atubuza gukora ibyo dushaka nubwo twaba dukeneye ibyo dukenera umuyobozi perezida iyo abonye ikintu kitari cyo aza avuga ngo icyo ni mukireke kubera iki atubereye maso niwe ureba umwuka wera n'umuyobozi aza atubuza kujya iyo dushaka no gukora ibyo dushaka soma rero harya twatubuze byakozwe n'intumwa cumi na gatandatu n'umurongo wa gatandatu
byakozwe n'intumwa 16 umurongo wa gatandatu bikiyoboranyira mu gihugu cy'ifurugiya n'i Galatiya babizwa n'umwuka wera kuvuga ijambo ry'imana nkumva icyo gitangaza mureke mbabwire hari igihe imana umuntu azatangira gukora ibyo ushaka gukora kandi ubona ari ibisimana umwuka wera kubera ko ariwe muyobozi atanga bagiye kuvuga ubutumwa ngo bajye kuvuga ubutumwa umwuka wera aramubwira ngo ndanze muri iki gihugu simpashaka mfite aho ushaka kuza twebwe ntitukigenda aho umwuka ashaka turi kugenda aho dushaka cyo gituma uri mu kubona dukora amagava amwe atariyo umuntu yagera ahantu agakora ibintu bakazabibaza ni ukubera iki niho yatekereje wenyine ntiyavuganye n'umwuka umwuka ngo amwemerere ngo amubwire ngo genda nicyo gituma imana yari yarabwiye Yosuwa iramubwira ngo ntukaje gutera ngo utangishije inama ikintu cyose uzaza gukora uzumvishe inama uzi ubona ibintu uzi ukora uzi ubanza ukabaza umwuka wera numara kugwa mu rudubi ukajiriya utangira uze kurira imbere y'imana wariya ngo ariko mana ngo nk'ibi bintu se warayibajije wabajije umwuka ko ari umuyobozi ngo arababuza ngo sinshaka niryo joro ngo umwuka amaze kumugarura niryo joro ngo yabonye abantu baba bamuhamagara i Makedoniya aryamye nijoro amaze kumubuza kujiye ngo aramubwira ngo yumva ko umuntu amuhamagara ngo uze i Makedoniya niho hari akazi si cyo gihe yagiye kandi agenda ngo ashikara ahafungirwa arakubitwa cyo cya gihe yakije wa mugore wari urwaye abazimu hagenda avuga ngo bana abantu b'imana ariko ngo yageze azanira bashebuje inyuma ngo bamukubise ijambo Pahoro bamare kumukubita dayimoni bamuvuyemo bamare kumuvamo baramufashe sibwo bamufunze na Pahoro na Basira bagakubita bagahindura ivu imana imubujije hataza gukubitwa imwohereje haza gukubitwa ariko ngo amare umwuka abana nawe uzugira imbaraga nubwo uhura n'ibibazo imana ariyo yakujanyeyo izi guha imbaraga zo kubibamo ni ukuri icyanyuma ngira ngo ni umuyobozi kuko agabira umuntu wese uko ashaka mwuka wera ni umuyobozi kuko azagabira umuntu wese uko ashaka kuriya perezida yogabira uwo ashaka akubwiye ati aka gasozi ndakaguhaye ko murabona hari umuntu wakorora agakorora gute avuga gute mwuka ni umuyobozi azagabira umuntu uko ashatse kiwomubwira ngo tuha mudaheranwa ibi oya kiwovuga ngo biriya nicyo gituma usanga abantu hamwe ngo hariho abantu ngo bandwanije ntibazakurwanya ntibazagushobora kubera iki umwuka wera azagabira umuntu nta muntu uza kunyawa ngo aze gutwa oya ndibiku mwaba kirisitu muze mubwira imyumvire iri hejuru no kwizera kuri hejuru amen nishawe ngo sinzi abantu babifashe babifatiye he ni ukuvuga ngo babifashe umwuka wera ataraza ngo akuzemo babifata ninde wafata ibintu byanjye ibyanjye imana izibanza irabanza ibishishe ku barozi ngo abarozi ngo bamufatiye ibintu byiwe niyo byari byaraciye bijyaye kugira ngo ibyawe niyo bizabica satana azaturwanya akarwanya azabyitambika imbere agahaguruka akaryama akabyuka ariko iyo imana ihari umwuka wera kontakite yawe n'umwuka wera ni gutya gusa abakorindo ba mbere 12 n'umurongo wa 2 hari havuga ngo agabira umuntu wese ngo impano uko ashaka icyanyuma ni umuyobozi kuko azategeka ibintu byose bikamwumvira ni umuyobozi azategeka ibintu byose bikamwumvira kandi aha niho ngiye kurangiriza twavuye gahenshi ntidutase mwiba hano ko ayonza murarara bangoma murarara mwebwe nanyuze ngo none mwaje mwihutumaga twe turagenda umwuka wera ariwe ni umuyobozi kubera iki agira itegeko azategeka ibintu byose azategeka amaso akayabwira ngo ntugasubire kureba kiriya
agategeka kanwa akakubwira ngo ntugasubire kuvuga kiri agategeka amatwi akakubwira ngo ntukumve biri agategeka amaguru akakubwira ngo amaguru ntakazagendiri umwuka azategeka ibyo mu mutima n'ibyo mu nda Dawidi yaravuze ngo mwabindi mu mwese ngo nimugire guse muhimbaze Imana Imana izitegeka ibintu byose mvuze ibyo ku muntu izitegeka n'ibintu byo hanze byose abifite witegeko sema amen icyo kugana cyose kikaza mu ijoro kikaza kumanywa kikaza uryamye agasinziriye uko cyoza gisa haleluya haleluya utawera urutawera n'umuyobozi azategeka yes haleluya naratangaye yigeze gutegeka igihe kimwe abanyesiraheli ngo basabye inkware basabye inyama ubutayu kandi bari benshi ibihumbi bitandatu basaba inyama imana ngo yamibwira umuyaga ngo genduza n'inkware umuyaga ukamubwira kuki inkware no mu mahema bibiri irava ngo ziririndanye ngo zigara kw'amafuti imbiri ngo metero nka zibiri inkware zikaza zigira zikarenga yabwiye umuyaga ngo zizane uko imana yo kugemurira haleluya muri mufitanye connection n'imana ni kuri ku jambo ry'imana umugabo mwigeze kutubwira ariko nanje reka mvuge ibyo ariko nanje mfite ibyo nabonye yigeze kushaka nko gusonza kandi ari umukozi w'imana ngo buce baburaye baje kubwirirwa bari babwiriwe ninjoro baburara none ngo aze kugera saa 12 ngo abwire umugore ati ariko shira amazi kuziko ndajira amazi kuziko nta fu nta mboga